Bashano gukora iki? Wowe ngende mvubuka wanjye akantu gatoya kibimurira neza ubu. Ubimurira sukura ifite koko aya dore genda wowe umva. Ubuse wabishobora? Urabishobora neza? Mbwira neza niba wabishobora. Mvugisha ukuri. Ingana gutya se? Ingana gutya? Ako kado nawe genda. Ubu ibyambo nakazi kose nako wigeze ugakora ahubwo ubunkurikirana nakase hano wari uri he ko namaje gucunga hano hose. Umva kado reka nkubwize ukuri. Oya reka nkubwire. Ubu ngubu ibyombo ibintu byose wabikoze. Oya mbwira neza niba ibintu byose wabikoze. Oya ibintu byose wabikoze kuki? Umva ufite urifite oya genda. Mbwira ahubwo mbita ndirangiza. None se aya basagenda kuza mani yahita tugwaho. Umugabo wanjye agiye kuza. Afite akantu gato aranyifite nagato. Dore umva ngiye ngini ibinkorera neza gose. Nje nari mfite ku nshuro ngiye ngo bwe mbikora igihe cyose akandi ko kabinkorera neza. Kuri inshuro ubundi mbonye gutera. Sinabano narenganye ndakubona. Aho irabeshye uvugisha ukuri. Umva basi siturura yikorera. Nibura umugabo n'umuhungu wabishobora bose utabikorera mu nzu abana baratwumva abana barakeye bavuye ku ishuri umva urabishobora neza urabishobora kadubwira posteri uzi neza wakurikanye akinyuma kumanika akaguru kamwe ndovura umuturage ubwo si ubwo asubuka do jewe ndabikemura